Bakunzi Bateta TV nkuko mudahwema kudukurikirana uko bwije nuko bukeye uyu munsi wa none Teta TV yanyarukiye mu karere ka Gasabo umudugudu ni Kabunde ya mbere akagari ni Kagugo umurenge ni Kinyinya aho yagiye kureba ikibanza cyiza cyane kiri muri ako gace nkuko mbivuze murabona ko iki kibanza murakibona uko kingana ni ikibanza cyiza cyane kiri hagati y'ubuso 691 iki kibanza mpagazemo nicyo ngira ngo mbiyerekere nk'abantu bashaka ikibanza nyirizina kandi kibanza cyiza kiri ahantu heza cyane mu byukuri intambwe nke cyane kuri icyo kibanza ukivuyeho uhita winjira mu muhanda wa kaburimbo nkuko nakomeje kubibabwira iki kibanza nkuko nabibabwiye nyine ko gifite ubuso 691 ni iki kibanza ntago ari kwifuza pe ntago ari kwifuza amafaranga menshi kuko yaba ari cyanjye ngewe mu byukuri nkurikije uko kingana murabizi neza yuko muri iyi minsi leta y'ubumwe bw'abanyarwanda iduha standardi iriho hagati y'ubuso 300 ariko uyu mwanya mbabwira iki kibanza cyo gihagaze mu buso 691 nyiracyo rero nta yandi mafaranga gishakamo ni miliyoni 300 zonyine ku muntu rero wakenera kukigura yadusanga kuri uru rubuga rwacu rwa Channel Teta TV akabonaho iki kibanza cyiza cyane maze akaduhamagara kuri nomero azaba ari kubona kuri screen ya Teta TV murakoze cyane rero ikibanza ngiki murakibona.